Urabizi sinkunda ibintu by'amatiku. Narakubwiye ko ujya uza umbwire ibintu byawe, ujye ubireka ubigumane, ku buryo hatazajya haba ibintu ukaza ari njye uza ngo kubishinja. Ni ukuri kw'Imana, mbabarira, nabiketse uko bitari, ntabwo bizongera. Bro, mawe ni bitch. Nagusatura. Yanyanduje umuteza amanota kikajama nka Oya, oya man, ntabwo nshaka kumurwana. Oya nyine, oya, ariko Wasore, have wapi ntabwo mbishaka man. Ako bro. Abajama, reba ma. Ubwo rero wari uzi ko rero urancika. Mbese njye ntabwo nakurindira, n'ubundi uzi kwiruka cyane, nari mbizi ko uramfata. Wowe uraza mu nzu utubatse, warangiza ukaza kuvuga ibiki? Umva, umva. Oya Latifa, uvuye he? Uvuye he muri? Utamfata. Ari umuvanye. Sanzwe utugenzura aho tuvuye. Ari usigaye umucuruza noneho. Wiki. Oya Latifa, uvuye he? Uvuye he muri? Utamfata. Ari umuvanye. Sanzwe utugenzura aho tuvuye. Ari usigaye umucuruza noneho. Wiki. Ako kawagira ko ibyo bigambo byawe. Nta n'amafaranga yawe noneho. Cyangwa wemera umunwa wowe. Kasinze kandi. Oya kankurege, niba noneho hano warahagize resitora, kankuregesha. Yakubonye mvuye ko umunwa wawe uzakwicira. Ngaho genda ujye kurega, genda ujye Niyo mpamvu wiyambitse udukabutura mw'iri joro, ubwo ugiye kuba muvuye muri siporo. Bigenze bite? Bigenze gute? Singaba do. Bigenze bite? Do, ndebe mw'iri joro bavuye he? Gatari tuvuye muri Ubanza siporo. mubwire muvuye. Tuvuye muri siporo. Yakase akaba ari gusakuza gutyo. Nawe mubaze Ukuntu ikintu kiri yakatasize wowe. kumusakurisha. Ujya muvugisha ukuri ahantu muvuye. Tuvuye muri siporo, ni ukuri Gatare. Aya masaha? Nose nisangaye. Lati sinakubuje kugenda nijoro. Sinajyanye na Alice, noneho situjyanye. Aya masaha koko mwabantu mwe. Nuse yakara hano wari uzi ko yavuye. N'agakabutura kakangana. None se we birakureba? Ariko gukora siporo yambaye gutya ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye rwose, ujye Ujye ugabanya umureka umunwa. agende ajye gukora siporo, ariko mujye mwubahana. Yakara baruta. Nose umuntu atangira umuntu amutuka. Nyine, Njye nari ceceka, mutwaye urumva? iki? Kwinjira mu gipangu kandi ukabyara bigenze gute? Nacu tuza se maze nkubwire. Latifu, ujye wubahana nawe, akareka ni mukuru, arakuruta, arakubyaye, ujye umufata nka None se umuntu arifata akambwira nabi, abonye nje ngo mvuye None mvuye. se saa uburenganzira. Kuza nshinze ibintu atanambonye bisobanuye. Twamurindishije urugo. Tuvugishe ukuri. Akubonye uvuye, umwana w'umukobwa ugendera ijoro, Oya, amugereza yo reba agakabutura yambaye nk'aba bahetse bari Agakabutura gutaha. nambaye se birakwiye. Abahetse bari bamufashe ku ngufu, uri kugenda ubereka aya matara, aya matara. Aha hantu hagize resitora, ni resitora bisimira. Nganyumvira nk'uyu muntu Reka wakuba uyu muntu Aya uhereye. matara, ni ukuri ko Imana, abahede bamufashe koko, buriya kandi abahede Abahetse baba bari Nose ntabwo yari kumwe na Anne. Latifa, umusazi arasara akagwa ku ijambo. Ibintu yaka avuga nibyo. Nasi mwamushakiye training. Nyine buretse manze mubwire. Nose ibi niba ari byo nkunda, Ubwo ariko ubundi yajya areba Ariko imureba. ntabwo wumva umaze gukura cyane. Aya mata kuri kubona atari meza. Ariko yagarana ko mufite icyari cyo kugira ngo ucumuze. Yaka, garuka hano, niwo baracumuje. Vugisha ukuri, abari kugucumuza. Oya, uretse nanjye n'abahede baba bari Umva nyine, gukatakata tureke ibintu mu byo bya muhanda. burage. Latifa, si byo, iyo ugerageza ugende wambaye utwenda tureture, si uri umwana w'umusilamukazi. Gukora siporo ni sawa, ariko se mwamushakiye Ariko ibintu yakavuga nibyo. Abantu nk'umuhungu w'abandi akuwe bya bigabo bicano biri kubaka, kigufashe kikaba kigufashe ku ngufu, ntabwo ari wawe. Uyu se kumuniga rimwe bakamwitana kubera uko waba Ubona hari uwanshobora. Kubera aya maguru yawe meza gutya. Tante wawe inama, sibyo? Umva rero Latifa na Ari, sibyo? Mujye mugerageza mukore siporo ku manywa, sinshaka kundi kubabona mugenda ijoro. Ikindi kandi jya ugerageza wiyubahe, wambare Saa 2 z'ijoro, saa 3. Se wowe uzi gukuba igihe wowe. Nta kibazo, ikibazo Latifa, kuki ukunda gushogoranya na Yaka? Yakani uko bavuga ibintu nose Niba bazavuga bikorere. amakosa tumureke. Ikintu njye none turi kuvugana njye nanjye, sinshaka kongera kubabona mugenda ijoro, muranyumva neza? Ikindi ugerageze tuba tugiye yumva neza se kuryama. nyine utandakaza. Ikindi wambare neza, umwana w'umusilamukazi wundi yambara ubusa gutyo. Ariko umuguriye ipantaro y'ikoboyi ntabwo Ntazifite se? yakwirukana. Nta uriya mupira ufite ipantaro yawe. Ngombwa Utajya ujya kubyambara. Tera abantu Latifa, ubusambo. mbabarira wiyubahe, hatazajya n'ikintu kikubaho hano bagatangira kunuka ngo ndera nabi, sibyo? Urabizi mama wa mahana agira ahantu ari muri gereza, ugize nk'ibyago bagufata mu ngufu, ibyo byose ntabwo ari njye yabishiraho. Mwajya mujya niri reba Saidi ntaho ari. Nyuma mushira mu bibazo gusa. Saida azagaruka asanga umwana we ngo mushiki we ngo bamufashe ku ngufu. Ari wo byiteye. Reka niba batabarana akayaga kasinze kagufata ku ngufu. Ubwo aya maguru meza gutya wayanyuraho koko. Cyangwa abantu bazavuga nawe uvuge, wajya uceceka uwo munwa wawe. Ariko amaguru yaratubaye yakunze. Warayakunze. Mwese ni njyewe gusa ubajije n'aba bahede bari hano. Ariko abayedi babereye mu mitima, niba ugira umutima umeze gutyo usiko n'abandi bawugira. Buriya ntabwo uzi abahede weho ubusambo. Wese wowe uzi, wowe uzabanze wimenye. Cyarangiye mani, ntabwo tuzongera, twigende. Ukagira amagambo gusa, ubundi urayahemberwa wowe. Uzi amahirwe barababaye. Ceceka aho ngaho, ubutaha uzandegere ko utazasohoka muri uru rugo. Hakiri gukuremo ikabutura gusa gushakira ikoboyi aba ariyo uzajya wirukanka. Urakabije, amaguru y'inzobe gutya ngo ko nanjye buri uri kuncumuza wa mukobwa. Azaraho n'agakabutura mu muhanda. Nagufata. Ari! Ari sha! Ari ngwino umbwire sha! Kayisa! Wumva ngwino umbwire ariko! Cyangwa se nkakubwire ko mufitiye inkuru nziza. Sha wallahi sha sinzi ngwino umbwire. Nangiye koga mwana. Umva rero mubwire Ari, uyu munsi nutama amafaranga. Amafaranga y'ikindi ukuntu wari uturabuje mu kanya. Aya mwana kakaburabura karatifa mwana gasigaye kashaka kunsugura, niyo mpamvu rero ngomba kugateza abantu. Umva uyu munsi eba ugomba kumuha amafaranga. Ese amafaranga y'ikintu ni Namuzanye. Hano hanze namuzanye. Muze. Ufate mubwire utazana bwa butunzi bwawe. Ikindi urumva mwinjiye neza urumva gikona hano ku kabere. Utangiye gutinya. Gusa ari gufata nk'akantu k'akana katazi n'ubwenge. Gusa nutamukora ku kabere ngo umukute na kabizu ukimubona arakwemera. Ndamuhobera gusa mwana. Umva mubwire namubwiye kuri bumukubite 10,000. Amafaranga uzi ko nayamuhereje, nta mafaranga nsigaranye n'ukuri. Amafaranga usigaranye ariko wewe ubwo uzajya gutereta nta mafaranga. Sinayamuhaye. Abakobwa b'iki gihe bakunda amani. Nta mafaranga nsigaranye. Njye namubwiye ko uri umwana wo mu babose w'igipangu ari icyawe, urumva ufite n'amafaranga 10,000. Ureba nawe, reba Gaperina nari kujya kuyamwaka ikipe y'ubu ngubu yafunze icyumba cye yaryamye sinamukomangira. Gusa watekinika Ndatekinika. Ukamwemeza ariko ukemeza umwana kuri kashima. Mani, papa wanjye agiye kugenda nsigiye minerivare amafaranga y'ishuri. Kamafaranga hariya mu cyumba. Kaho ntiwumva se kuko ubona ese minerivare amashuri amaze. Nzakora ndi kwishyura se ubundi. Amafaranga wemeza umwana ariko. Minerivare ese afite amafaranga ariko. Reka nse n'10,000 byonyine. Zana 10 ariko nabyo tuzashyira. Minerivare se ni zana amafaranga sha nanjye nk'icumi. Ko minerivare twese ko tutizera ngo turi abantu babaga. Razana sha. Mama. Mfashe 10. Nanjye uraza kumpa nanjye icupa ryanjye. Ndaza guha 5 wowe. Jya mu iduka ku muryango kandi ubanze umukubite kabizu. Nsa nabi ibuno muri siporo nsa nabi. Ibuno yariziritse usa neza ariko ibuno yarihambiye sha. Nubona n'amatunda hano mu Rwanda no ku kabera ariko. Wajya umenya ndabona ko mfite imicumi. Mbese uratereta nta n'akabizu nta no gukora hano ku matunda. Ubwo ubwa mbere merese. Injira turarira ku muryango ndabacungira. Oya ari kugenda gutyo ugenda gutyo. Injira aho ku muryango ndabacungira. Genda ariko kugira isoni. Mama. Banza amafaranga ajya kwishyura moto. Kagiye gusamura ikizungerezi kingana kuriya hano ko. Kana cy'imyaka 16. Nari mukumbuye cyane. Cyane? Sinabona igihembo Maya akunzaniyemo. Bagaterina barabizi ko uje hano. Njye kubibabwira. Ntabyo bazi? Uri guhora umobera we. Ndagukunda cyane reka. Nawe uri gukabya. Twiyongeze. Asubwo ari kuki uba umeze nk'abana. Kunywa inzoga yanjye. Reka twinjire mu nzu. Kwano kubuno. Iwanyu barahari. Baryamye bose. Kamwinjije muri geto pe. Byahuye tu. Cyane ibintu biri gusuhuza. Ndaguha amafaranga yawe basi, ndaguha amafaranga yawe. Umva rero bagatarina nibanshaka ubabwire ko naryamye nifungiranye mu cyumba hariya hasi. Njye kugira ngo nyifunge urufunguzo nduhishe, uvuge ko nifungiranye ubure utubwira ko ahonda kandi ureke kujya kunyiza kunsinyara nanjye nsamure ukamasha. Oya, umugore wanjye ndakubita umwanishiri wanjye tutaguha amafaranga ugiye gushaka indaya ushaka, ndaguha amafaranga menshi na minimum yose ndayigura. Ntareba ariko ntujye guhengera hagize umuntu uguhengereza hano uri mu nzu. Hari nyine ndende sawa cece ugenda hatagira umuntu nshaka. Koza imyenda yo kuraramo hariya. Njye ntabwo nkunda kurara nambaye. Sikunda kurara nambaye se? Nisanzuye tu. Kwisanzura se ni kwambaye? Kurara wambaye ubusa. Ubusa? Buri? Nambara imyenda ndi nande. Turaranye nakambara imyenda. Umwana abana bagira imbeho. Sindi umwana none ndarara nambaye ubusa nande. Nonse. Reka nyine oya ntabwo ntabwo ari yaka. Nyine wampaye kabisa. Naho ugeze? Wampaye kabisa. Ntabwo nyatsomana n'abana. Ndi umwana muri ino myenda se ureba. Oya, ushobora kuba warakuze ahandi ariko uri umwana. Ndi umwana. Ushaka kunkoraho? Nyine yatambwiye ngo nze kuza mukoreho hano nagusoma. Yakubeshya. Se kusigaye wiyangiza. Gute se? Wansomye. Nsomana n'abana ahubwo uragiye ko? Uyoboraho. Uragiye mu? Arinde kura tudashwana twamutu. Inkweto zanjye se ziri hano. Koko uragiye mu? Koko uragiye? Mu kuri akahise bigenze bite? Akora kusiga mfata gute kujya wanzanira buno bwana. Numva se afite gahunda ujya umbwira. Ise. Ukajya uneza abana mana. Ubwo se shange ngi nka kwisa nko gutunganya sha. Kari bura nta nicyo kamumariye. Mukaragiye kibira bwa bwami bwa Kongo shushu bingo ngo I love you ngo I kunda you. Ukasuba utarakaye kuriya kuko wasanga nta n'ikintu ukoze. Uragiye uramukinisha ngo I love you. Nari ibyanyu byo muri primaire ngo je t'aime ngo I love you. Ndamusokoje, ndamuriye. Akaba mbwe ngo sinanye muzanye ibitwaro nkaho. Nuko mukoze cyane. Uramubabaje. Uragira uramusekera ngo je ngo I love you ngo sonze kundi mupasa. Ngo bebe ngo shushu be bya bindi byanyu by'abana. Ubundi buriya yaba ari nkanjye. Iba nkabanze nkamukana nkamukubita icyo bita rugondera nesha. Wakora iki? None umwana nta n'ikintu mumariye. Ntabyo uzi ibyo nkoze. Wiriwe. Yego. Icyo nifuzaga ko tuganira, wampa nk'iminota 5. Shaka ko tuganira. Buretse mbe nicaye, ndumva naniwe. Nanjye aribyo mwana akubwira ngo muganire, asanga wenda hari ahantu wakuye amafara wakintu. Yego mana yanjye, wenda arambaraye. Nuko hari ahantu wabonye udufaranga se sha mwana we? Amafaranga nayo. Amafara ahantu wayabonye? Mama, rero ndagira ngo tugirane ikiganiro gituje, ikiganiro kitarimo ibintu by'amaburage, ikiganiro gishobora kunyubaka kandi nawe ukanyishimira cyangwa nawe ukiyubaka mu rugero rwawe urimo. Nanga ko wari uvuga uhwereye, wagira ngo uri imfubyi. Cyo uruvuga nk'imfubyi, wagiye uvuga ushyushye. Basi tuza nyine, nagira ngo tugirane ikiganiro gituje. Niba ubinyemereye ubinyemerere. Gira vuba vuba. Urareba ibibazo byose wagiye uteza. Ibibazo nateje? Njyewe ubwanjye naturutse mu mujyi nubwo naje mpunzi, ariko nyirizina nari nje kugira ngo mpangane n'ikibazo cyari kiri aha. Uburyo bwa mbere nashatse kugihanganamo nabonye byarananiye, ndavuga ati reka mpindure ubundi buryo narwana n'ikibazo. Gira vuba vuba ariko. Ikibazo cya mbere ni ukugira ngo uhinduke. Si wabaye pasiteri, sigaye umbwira guhinduka sha. Mama, ntabwo ari ubupasiteri, ahubwo ni uko nabonye kuza nsakuza byanze gutanga umusaruro. Ubu ngubu nigira inama yo kuza noneho ntuje. Ma, sinkukunda. Izo utankunda sinakubyaye. Basi njyewe uranyanga. Ntago nkwanga, ariko nkwanga nakwicarana nawe gutya. Abo tuva indi imwe se basi urabakunda? Ndabakunda se si abanjye. None se ma, reba uburyo witwara. Umuryango wose watwanze kubera wowe. Kuba turi mu nzu yenda kuduhirimaho si ukuvuga ko twari tubuze ibintu byose, sibyo? Twari dufite ibintu bihagije ku buryo twagenda tukiyagura tukaba n'abakire. Leni kube. Sister bimeze bite? Shikumuru uricyucyo ufite gwedesha. Bitwaye iki se? None se mwana. Shandi kundi kumva ndi kukuravinga, kundi kukwiyumva mu bebe. Gusa ubwo umuntu w'umusore nkawe ukunda umukobwa utazi nimba afite umugabo cyangwa ntawe afite. Abakobwa bo mu cyaro kuki mukunda kwipasa muremure? Gusa ubwo uragaki njya kuvugisha. Umva rero nguriya mukobwa, buriya uramutse unkunze ni ukwiteganyiriza amafaranga. Buriya wowe niba ushaka kujya ku mafaranga. Ufite amafaranga angana iki? Bebe uki umuntu agukunda kuko ushaka kunyiryaho. Ubona uri agasore gafite amafaranga, reba utwo twanwa tutogoshe, ubona uri agasore gafite amafaranga. Njyewe bwogare nkanjye ngo ndi agasore njyewe. Udukobwa two mu cyaro twigize iki? Nta nibona afite ako kagwede kangana gutyo. Kunsuzugura njyewe peti superstar, njyewe umwana w'umujyi. Peti buriya uhombye amafaranga menshi. Buriya uri kujya kurya amafaranga y'abasitari peti like superstar. Udukobwa two mu cyaro, kuko mu cyaro murasuzugura ariko nta mu mutwe. Ni cya cyaro kikikurimo peti, buriya amafaranga aryoha. Noneho rero ma, kubera ibyo bintu byose wagiye ukora, akaba hari n'andi mafoto ukiri gukorana n'uriya mugabo. Mama, ndabona nanjye aho bigeze ngiye kwiyambura ubuzima, ndiyahura. Mwana wareka nkubwire, mbabarire wikwiyahura, mba ndagwinginze. Fata mbabarira, ntabwo nzongera, reka ngusabire imbabazi imbere y'abantu, nawe sinzongera gukora ikintu kikubabaza. Si wowe mwana wenyine nsigaranye, mbabarira rwose. Mbabarira nanjye rero. Ntabwo nzongera ibyo byose bikubabaje, nta na kimwe nzongera gukora, ariko ntiwiyahure. Niba nkubwira ibintu ntubyumve, Nabyumvise. Igihe cyose nahereye ndi kuvugana nawe, ndi kukubwira ati ibintu byose urimo, uburyo abantu bose batuvuga, warangiza wowe ugasa nkaho nta kintu biba bikubwiye. Ava, umutima uri kunsimbuka. Ndiyahura. Oya, ntiwiyahure, ntabwo nzongera, mbabarira. Urumva? Mbabarira rwose. Mwana wanjye yiyahuye, nabigenza nte? Mwana wanjye yiyahuye, nabigira gute? Yavu.